Sheri bites nista kandi ubwo wasanga nkwe cyayi ndutanegereje ngo dukisangire aya nankwe amazi muri imitsi ndi kuri regime eh urashaka kunanuka unanutse oya ukumeze gutya aya cyagiye twibuka dutwagiye kunterura byarakodaniye niyo mpamvu cyo kugabanya ibiro pe none ho uyu munsi n'ucyagiye nuko nari inshonje shokunda kurije nako twetumaze kurije ngasha nena gucize buriya arije ari ibintu nyandeba yibaza ese imbere hazaza bameze hata ukunuma nikira ngatekereza nitumara kubana turi mu nzu nziza yacu twiyubakiye urumva ngatekereza abana bacu tuzaba twamaze kubyara umwana wanjye aziga ku kigo cya mbere mu gihugu ubuse watangiye gutekereza ku by'ibigo koko ahubwo wagatekereje wenda amatorteze ibikinisho by'abana ese wumva tuzabanza no ibyo narabirangije kera wumva tuzabanza ibyo narabirangije kera ariko sheri uzi ko buriya wumva tuzabanza kubyare umuhungu cyangwa umukobwa oya umwana n'umwana sheri ntabwo nje ndi kumva nshaka umuhungu kuko nzahita mugurira baro akazamenya gukina nka Cristiano ndikindi nshaka uva no kuvuga ngo njyewe umwana wese uzaza apfa kuzaba ari imfura yanjye gusa abe umukobwa w'umuhungu sheri umwana n'umwana reka sha sheri buriya njye mba nicara ngatekereza ku by'urukundo ngasanga niba urukundo mu by'ukuri koko rubaho sha urwo ni rwo ngukunda ibindi bikaza ari inyongera kubera ko banumva nakubabaza banumva nagushimisha banifuza kubona aho babaye banumva ikintu cyose nakigukorera icyo umbwiye cyose ngakigukorera ni nayo mbwi mbamvu mbwira uti nsokana hanga hita ngusokana Sheri nange ndagukunda cyane reka twikundanira Sheri twibere mu rukundo sibyo ariko vuba ahangaha bidatinze byo turanategura ubukwe turategura ubukwe twibwira ababyeyi badukorera ubukwe este mabo kameze ate ameze neza ubu yagiye ku kazi namukumbuye ariko uyu munsi yakoreye mu ntara shabe nanjye rero ngufitiye surprise reka da yego Sheri babarira babarira ahubwo ndi kwaka gutyo ubu ngubu ndashyushye cyane ndakuzi ushyuwe rero narinzi babarira iyo surprise mbere y'ibintu byose banzu yimwire narinzi ko nimugoroba ndibuze iwanyu kukureba ayo nshaka tuvugana niyo surprise irimo yasha njyewe nyine ukimbara kumbwira ko hano mu rugo hari wenyine navuze ngo nze nkwirebere nkirebere ku mushyari wanjye ndinda gukunda mana yanjye ubona se benye kubwira ako njye numva gacyaka kuzayikubwira hano twe twagiye kuri muhazi n'ubwo nshaka kujya kubikubwirira oya no ndashaka kubimbwira gutya ariko nimubishaka mu weekend twajyayo ntakibazo nzayikubwa muri weekend oya sheri yibwire sheri yimbwire Sheri yimbwire nzayikubwa muri weekend yo sheri wayimbwire sheri wambabaruka yimbwire ok benda beze byamatse ko gareka ubwire oya mbabarira rwose yimbwire ndayitegereje kugira vuba nambiye mbiki be ndaguha bizu gabanze yimbwire ok thank you shishumu sheri wangorere Sheri wayimbwiye vuba Sheri ndi ngiye nitayimbwiye vuba ngiye ndanaraka oya be mvamubwiye ngubije basami ndi kumba duhindutse nago yishimye ndishimye cyagiye nyine nawe urabizi ibyo twakoze nyine byankorejemo gusa mpamaze irenze numva ntameze neza bituma njya hariya kuri ya clinique duturanye ngiye nsanga narasamye
ubwo nanditswe ndivuze mu rugo ngo mbikubwire none ako akoze kuza sicyo mashisho wakoze kunsanga mu rugo nkabikubwira shiri urakoze nawe kumpa inkuru reka ngende ubwo bari kunshaka bye merci be bye Mwana se shusho kumbo ni sujiende. Nanu pa mguhele cheza se. Seka isa jenda kakanya. Baramo ama gaye. Nukubji huunza vijenze biti. Akono nagu ya wikora. Yengo namu teinda. Nigutu mundu ya rijamana numukobga. Umusu mge. Ari nabugo buga ambere. Yarangiza akambwira ngo namu teinda. Ese icyambere. Hashize ibyumweru bigera muri bitatu ahubwo buriya wasanga twarahuye ayifite akaba ashaka kuyinshyiraho ngo nuko ngo azingwe ko iwacu ngo ari abakire ngo bafite amafaranga rekanze muhamagare Inda Hello Karame sweetheart sweetheart iki umva maze ngubwire banzu nyumve Cynthia Cynthia banzu nyumve nagombaga guhita ngenda nyine se washaka guma ngaho ngenda sha kubanzu nyumve imbere y'ibindi byose ngiyewe ibintu mbwiye giye birantunguye uri kunyumva ntabwo byumvikana ko ngiyewe nshobora kuryamana nawe umunsi umwe gusa sinigeze narangiza eh warangiza ukambwira ngo ngiye naguteye ngo oya Uvuga nibyo? Unagara hotel nda wenyine. Bayiteranye nande. Aho sikaba ngo mwibagirwa vuba koko. Kwanza rikana nakubwire ngiyewe. Buriya ngiyewe sinashoboraga gutera inda nanweyiriya nzoga. Buri iriya nzoga ngewe iyo nayinywe ingara kuriya sinshobora gutera inda ibyo bimenye ugende ushaka undi muntu waguteye inda Ginda nshaka wayinteye Ndijyajoro uraryiye bagiwe inda nshaka wayinteye ndabwira ngo ukimura koko nuko mbwiye ugende ushaka undi muntu mushobora kuba mwararyamanye mbere yuko turyamanenye nawe akagutera iyo nda nyentana nigeze ngutera senti reka ngubwire umbabarire njyewe rwose mbabarira nibyo ubukwe nibyo ibiki byose nge singukeneye sinki gushaka kuko ufite ibindi bintu byawe weshize mu mutwe ushaka kuko none muri macyo urashaka noneho ngiyewe mbe nasi mishi basu bukureka tubwihore nago nchaka Mbabara ndakwinginze Niba uvuga ushaka ko tubana neza wewe umbwire ko nta ikirimo cyangwa se ugende uyikuremo cyangwa ugende ushake abandi bayiguteye Nuko umbwiye uburetse Nanjye ngiye kukwereka uwo ndiwe ubone ko ntaragafu kivuga rimwe Unyereka iki Nimba rumenyeye gutera abakobwa inda bose ugende ubandarika ugiye kubona ko nge Cynthia ntandukanye nabo uri kunyumva neza ugiye kubona ko ntandukanye nabandi bakobwa bose wajya gumenyera kubonye uburese umva no muri ribu turajyayo nge nago ngiriye yo mikino yawe ribu uburese n'undi munsi ribu uyizanyemo gute urazanamo ribu ngewe nigeze ngutera inda Ayo magambo se ntujye yareka kandi umenye ko uri munsi y'imyaka 18 ujye icyo nacyo ubanze ukimenye ubanze ukibuke Nose ibyari bubizanye gute
nzi wanyu mite mbibwira iwanyu ibintu byose mbishiye kumugaragaro nge ntago wansuzugura uko ngo none ngo irubibwira ababyeyi banje wenda bagira icyo babivuga ariko ibyari buse iri kubizana gute umva senti ahepu ngenda nakwiyamye tu nge wibwira amagamanga nagurutyo reka mbabwire rero wa mwana w'umukobwa we ndagira ngo ngugire inama mbere yo kuryama yo gufata icyemezo ngo ugiye kuryamana n'umuhungu banza utekereze neza urebe ngo ndava hehe ndajya hehe kuko byanze bikunze aho muryamanye urahakura ikintu n'utahakura inda zitateganyijwe urahakura ibirwara byandurira mu mibonano mbuza bitsina ndagira ngo ngugire inama banza utekereze neza ku muhungu mugiye kuryamana ariko namwe mwabahungu mwe mu gihe wateye umukobwa inda si byiza kumwigurutsa kuriya umureke umujugunye ubona aribo bigenze gute guys subscribe share comment like birakenewe murakoze cyane.